Ubuyobozi amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ugomba gusobanura ibintu bibiri mu ntangiriro. Ese byaturutse he? Wabanza ukavuga ko habanje amacakubiri abyawe n'ibintu byinshi, ngo ndavuga muri rusange mu Rwanda hose. Kwica Abatutsi, kubagambanira ukabica bisaba ko habayeho amacakubiri, hakurikiraho ingengabitekerezo kuri ubwicanyi buza bwa gatatu. Banza amacakubiri, ingengabitekerezo igakura ikigishwa, noneho hakaza ubwicanyi. Iyo tuvuze rero Jenoside, nuko habanza kubaho ikintu cy'amacakubiri yatewe n'ibintu byinshi. Ndavuga nihuta kuko ikiganiro mwampaye nabaye iminota, ariko biragiye kubikurikiza. Abakoloni, abanyarwanda ubwabo n'abantu babiri, umukoloni, ariko umukoloni nawe akaba afitemo ibice bibiri. Hari umukoloni reka muri muzungu, byumvikane, umuzungu akabamo umuzungu umukoloni n'umuzungu umusiyoneri, noneho n'umunyarwanda. Abantu uko ari batatu nibo bagize uruhare muri ayo macakubiri. Ingengabitekerezo yo kwanga Umututsi, n'ibindi nibandaho ko ingengabitekerezo ziri ukwinshi, ariko uyu munsi ndavuga yo kwanga Umututsi kugeza ubwo noneho bamwica byoroshye. Ifitwe n'uwo mukoloni, ifitwe n'uwo misiyoneri, ikagirwa nanone na wa munyarwanda mu nzego zitandukanye z'abanyarwanda, urwego rwa politiki, urwego rw'amadini, urwego rw'abikorera, abacuruzi cyangwa se abandi bantu ku giti cyabo. Ibyo ndabifatanya kandi ndabivuga nihuta. Ingengabitekerezo rero tubona yo kwanga Umututsi ikashyirwa mu nyandiko. Amaradiyo yarataraza, icyo gihe byari mu nyandiko, tuyibona cyane muri manifeste y'Abahutu yasohotse 1957 mu kwezi kwa gatatu ku itariki 24. Yaragiye noneho yagiye yerekana ko Umututsi ari umuntu mubi, uzajya umwanya yisome ko ari kuyisoma kugira ngo ubyumve we kubikurikiza ko harimo ibintu bibi cyane. Kandi tubona ingengabitekerezo ko ku Mututsi ni amategeko 10 ya Gitera. Gitera yari umunyapolitike w'Ubutarano bita Save, niwe washinze ishyaka bita Prosoma, Association pour la promotion de la masse. Ibyo rero bya Prosoma Gitera n'aya mategeko 10 yahise byigishwa muri gahunda yo kwanga Umututsi, kwerekana ko Umututsi ari urumva ko ijambo 10 rijemo amategeko. Ubundi twari tuzi amategeko 10 y'Imana, none haje amategeko 10 y'iki y'Abahutu. Uvuga ko birapfuye. Niho batangiye kuvuga inzoka, Umututsi n'inzoka. Ibyo twagize umwanya wo kwisobanura mu biganiro, kandi naseneje ibiganiro agiye gusobanurira twarabyumvise kandi n'amaradiyo agiye bitangaza. Ikindi cyo bashyiriyeho cyane rero muri 1959 niho ubona byagize ijambo cyane, guhita ukwezi kwa 11 ubwo batangiye kwica Abatutsi mu Rwanda, ariko byatangiye Gitarama. Inaha rero mu Buganza, nk'uko umuzungu yari yabigabanyijemo Buganza Sud, Buganza Nord, ntabwo ubwishingi bwahise buza muri 1959. Ingengabitekerezo yari iriho, bagenda bayivuga. Radiyo Rwanda yaje kubitangaza nyuma yari itarabaho. Icyo gihe byagiye bitangazwa cyane mu binyamateka bitandukanye, harimo n'ikinyamateka Kigali Gatolika. Iyo myaka isomye izo nimero ubibonamo manifeste y'Abahutu n'ibyo byagiye bishingiye kuri umutekano w'Abahutu. Icyo rero ni ikintu gikomeye cyazanye ingengabitekerezo. Inaha mu Buganza ndetse cyane cyane hano Kiziguro, n'umusozi Kiziguro mvuga imisozi yose ikikize Kiziguro, hari amakomine guhera 1961, makumyabiri n'abiri, komine Murambi yari yubatse hano hepfo Kabukungu, hariya mu Ndatemwa, na komine Gakenke yari yubatse hariya ibiro by'umurenge ubu ngubu hahoze komine Murambi nyine. Hari ibiro b'aburugumesitiri babiri, Gashugi n'Umufiriyani uvuga hano hakurya Murambi, na Kagware Jerome yategekaga nyine komine Gakenke. Ariko noneho abaparimutu baje n'ahangaha bitwa Rusirani Baseke, bitwa Ubarizwa n'abandi bazi n'ahangaha kwigisha iyo ngengabitekerezo ya MDR Parmehutu ko bagomba kwanga Abatutsi, ko Abatutsi bamaze kubirukana, umwami Kigeli aragiye,
bati abatutsi barabatwikiye abandi barapfuye bati nta gahunda y'umututsi mu gihugu. Ibyo rero byigishijwe na MDR Parmehutu inahangaha n'abitwa abasebazungu n'abantu benshi abakajambo n'ubwo mu bapfuye bakitwa abatutsi. Ibyo ntabwo bijyamo numva mwagize umwanya ubyibumvira no ku maradiyo. Reka nibande hano aho ngaho rero narivuze hakagobare na Jerome na Gashugi bashatse babonye n'ahangaha bitameze neza, abaganza batarimo kumva neza gahunda ya Parmehutu, bahitamo ko Gashugi ari waba burugumesitiri Gashugi Filiane, ariko noneho bateka dukoresha amatora iri mu giti cy'itora hari icyamuzi n'ubu kirahari uzaje gukireba batakiza ikibuga cy'umupira. Noneho bakoresha amatora ariko bashaka ko komine Murambi na komine Gakenke ziba komine imwe, ariko muri abo bombi bari bahisemo Gashugi ko niwe ufite ingengabitekerezo ya MDR Parmehutu byumvise bashaka ko ariwe burugumesitiri kugira ngo bishyire mu bikorwa. Bati turatora, arabona biganire muri minsi bari hano, ayo matora barayategura, none barababwira bati babwira Jerome ko ntibamushaka, bati wowe kudushakira aho turi bwicare nitumara gutora. Tumaze gutora umwe muri mwebwe na Gashugi uri businde, turajya kwishima tugiye kunywa kuko twe gushakira urwagwa rwiza, usogongera urwagwa rwiza aho tubishije kumurwagwa gahunda yo gutora irangiye. Nabo babipanze Jerome aragenda ajya gusogongera urwagwa, ariko usanga abatora bararangije atahira gusogongera urwagwa. Jerome rero umwarimu asubira mu bwarimu, komine Gakenke ivuyeho cyitwa komine Murambi. Hano hepfo aho yari yubatse Kabukungu barahasenya, noneho bashyiraho gahunda hariya icyiciro nyine cya komine Murambi niho Gashugi yayoboreraga icyo gihe kugeza Jerome yasubiye mu bwarimu. Yari umwarimu Jerome atsemba Gashugi rero yatangiye ikintu kitari cyiza kwica abatutsi b'inahangaha. Ujya mu gishanga cya Nyamarebe, Nyamarebe buriya haguye abatutsi benshi. Nibuka ejo bundi nari kumwe n'Agasangwa hano i Gakoni, twagiye turondora abantu baguye muri kiriya gishanga cya Nyamarebe. Umupolisi wa Karugu wari igikoma Nyagasiga, Karugu niyo wicaga abo bantu. Niba hari ikarita haramutse mu muryango Karugu, abanyakayita bari hano murabizi, niho Karugu yiciraga abantu. Ibyo rero bakajya kubajugunya mu gishanga cya Nyamarebe. Hari hari ifamu ya Marcel ndetse na hirya gato kwa Nyirinkwaya, aho ngaho niho babashoreraga muri Muhazi. Icya Nyamarebe rero barishe ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 bavuye mu misa ya Noheli. Babatwara bagapara barapfuye, bagifungira barapfuye, Bushyori bamugize ikimuga. Nyuma bakomeje kwita abantu benshi, ayo mazina nabo tubibuka kuko kuri imyaka myinshi irenze 25 n'imyaka 60. Reka nkomeze nshaka kugera ku kirame yavuze ati hano hategeka burugumesitiri Gatete. Ikiganiro cyanjye rero ndibanda aho ngaho ubwicanyi bwasakaye hose, ariko muri ayo mateka na za Muhura ndetse na za Ngarama igihe cya Parmehutu 63 naho hagiye hagaragara ubwicanyi ariko utari byinshi by'inahangaha, ariko naho wagenda yagera kuri utuntu twinshi twagiye tugaragaza ko abatutsi byigishijwe na leta y'icyo gihe. Bigeze muri 67 bakashajakiyeho, nyuma hasimburwa na Ndabwinahangaha, hasimburwa na Gatera, hasimburwa hano Rubona, nyuma hasimburwa na Munyakayanza. Aho nta bintu twagiye duhana bigoye nk'igihe cya Gashugi. 81 rero hazamo igihangange wo muri icyo Gatete ijambo ryiza iwabo nyama hakurya irwamo iwabo sekanya ukavugana hano. Iyo niyo Gatete sekanya wihangana n'ubirwamo. Gatete kazabona riba rero amukarubibi yatangiye ubugome kera. Nagiye maze abantu bivamo banagiye gukora ubushakashatsi ahantu bita gutuza, bagiye bambwira ko Gatete ari mu mashuri
yagiye agaragaza ubugome ku buryo ari no muri telefamu na bapampi mu Mutara mbere y'uko aba bukumeje n'ahasubira muri Kayanza. Mu bizo ya mbere yaje umuntu mwiza ukunda amajyambere kumenya yashiteza imbere muragibuka abantu n'ahangaha animation imiringo tabana batukura hariya ibiraro ariko gatete agashwana cyane n'abantu bapanguraga imodoka iko bakabarira muragibuka none muri n'ahangaha n'abajura bose gatete bose yakunze guhashya abajura ariko muri we ikintu cy'ubugome bigeze rero reka nkihute muri 90 akantu nisimbukika wenda mutazi 82 Abanyarwanda bari barirukanwe Bugande bari Kibondo gatete ari burumestre hano 82 noneho kuva abantu benshi bagemura amata Kibondo bagemura bene wabo niho yagiye avuga ariko ati mwambi shizwe bari barahuze baragiye Uganda y'abantu tugiye kubonera Rwanda cyane ntabwo najyaga nganira n'umunyeshuri ariko nka papa n'abandi bakuru nk'aba muri Kayanza bari kuganira tukabyumva baganira turangwa bakabivuga niho n'ubwiye bwa mbere ko gatete yanga abatutsi kuri gahunda yongeyo 82 hari abantu b'inahangaha bajya kugemura Kibondo aho impunzi zari ziri nibwo numvise bwa mbere ndi umunyeshuri wiga hano ko gatete bavuga abagabo babivugaga ko gatete yanga abatutsi ariko n'ubaga ibitandero ko ndi umunyeshuri muto ntabwo byarabagaho byarebaga 90 RPF irateye ariya ku Kagitumba ikintu cyakozwe n'abanyamurambi twari n'ahangaha nari mukuru nafite imyaka 23 nakinaga umupira mu kipe yakomeye nari umunyeshuri mukuru nari narangiye secondaire naratangiye classe seminaire gatete kibakoze kibi inkotanyi zigitera yafashe bamwe mu bakozi asanzwe baziranye ifatira nka se usanga natanga umugabo wa mushikanje Eugenie bari mu wanjye bakoranaga mu biro ari ushinzwe amashyirahamwe n'urubyiruko n'amakoperative kimwe na Thomas yari vaccinateur hano hepfo kwa muganga barwa Muneza Tarisisi yari mu Crispin ahangaha umukuru w'inama nimugoroba akaba atese duhaye ubuhamya Muneza Tarisisi ni papa bandore barabasore bandi guke kunje ndabazi bose kuko bahubutari twakinaga umupira hano kuri kibuga abo bose yohereza abakonsiye baragenda barabarunda babajyana ibyumba barabica babatukisha amakara ejo bundi twagiye kubibuka uwa mbere gutariki 8 yabeshye ngo n'abasirikare b'inkotanyi afatiye muri Murambi gatete naragikoze n'abakonsiye bagiye kubafata ndetse n'ababrigadier na habigonza rero ndeka convocation bakagenda kubafata bakabazana ariko cyane cyane nyuma ya tariki 5 z'ukwezi kwa 10 nibwo ibintu byacitse hano bavuze ngo inkotanyi zafashe Kigali ngo barebe barasa muri Kigali nibwo gatete yafashe gahunda baragenda bose barabica batukisha amakara abo baguye ibyumba rero harimo n'abavuye Ngarama harimo imodoka DRB yagiye yuzuye bajyana ibyumba n'abandi muri Giti bibuka bitwaro karimo twiganaga mu seminari ukayamba na Claude nyine ahari kari Sport mwarimu wacu bose barabatwaye bajyana ibyumba barabica n'abavuye Muvumba mutwaze kumenya Muvumba ndetse na Gituza na Muhura abo bose babajyana ibyumba barabica gahunda zikina hangaha niyo nyine ababwiraga ntabwo ndi bwibande gusa bya hano kuri Murambi ndabwo ni muri Gatse aho rero gatete yakomeje mu bakonseye bigeze 91 ya miryango yiciwe abantu twakomeje yatubaza kuti se abantu bacu bagiye babahe ko twajyaga muri prison tugasanga ntibahari ati mujye kubaza ibintu kwegeze kubivuga turikira mu hariya ati mujye kubaza Tito Rutarema mujye kubaza Chris Bunyenyezi mujye kubaza Peter Bayingana mujye kubaza Rwigema ati barabatwaye mukuru wanjye ari hano nuva ubuhamya yarutanga ati barabatwaye ariko tukaba tuzi neza ko babishe ko hari abantu bari bafungiyeyo n'ubantu bafungura n'ahangaha mu batwikaga twe twaramenye ko bapfuye ariko tukagenda tukabaza igihe cyose gatete rero waje kubaza akagufunga bigeze aho rwose urucyahane rwanamwitaga abarucyahane kuko aratimwa
ataratimba ntibongera kugira icyo bamubaza ariko za Brodorome zari zatangiye guhaguruka umuzi ko bagiye bafungwa nyuma bagiye babaho kubera ko aba mbere barapfuye ariko abantu batinyaga kubica kuko byari byaramenyekanye 92 ikintu gafite yakoze kibi cyane mu mutima w'abantu iwabo nibwo yorugarije ikintu na konsiyo Bizimungu n'ubushinga n'abazirege n'abavuga amazina Bizimungu Jean organiza none ikintu kidasanzwe cyo kwica abanyarwango ngo bose Kanyange nkomeze byanjye barabica umukecuru Mukaki wa Cecile banamuzi nibwo bamwishyuye igihe umukecuru konsesa baramukubita baramukomeretsa ingo nyinshi barazitera igihe bahungira hano kuri paruwasi abapadiri barabakira nyuma na superefe ntabwo niba kuba ari we araza ajya kubireba Antoine Ravis Antoine Ngabonziza abana ikizigo nibwo yahuye na perefe nazo yaringaniraga ejo bundi yahuye na perefe noneho amutakiye perefe ati reka nimumutera ibibazo Antoine avuga bitwaye muzamubaza ari hano ariko cyagaragaye nuko barabishe babura kirengera kandi ari abayobozi 92 n'ahangaha ubinye hamwe cyane hatangiye ikintu bita amashyaka MRND yatangije interahamwe Gatete yabigizemo uruhare rukomeye kuko yashatse imbaraga z'abasore yahereye mu basore bakinaga umupira ndetse ko nanjye bakinaga umupira yashyizeho interahamwe 150 muri buri segiteri iyi komine ya Murambi yari igizwe n'amasegiteri 18 ata 14 150 abo ni babandi 93 bazaha intwaro 91 ubwo bahise organiza buryo baravuze bati komine ya Murambi harimo igiso byinshi cyane cyane ya miryango yaratikira ibyumba n'abandi biruka muri Murambi pe harimo n'abari hano bari bariruka baba muri Kigali bari baratorongeye baragiye Burundi abandi harimo n'abakorewe bajya mu Nkotanyi abandi bajya Kibungo ababusharira muganga yarahunze iyo natwe bacu mu rugo twarahunze kujya hirya mu Rwamagana n'aho turari ibyo rero byagaragaye rwose ko ari gahunda yari iriho yo kwanga abatutsi no kubica 92 hasa kandi kantu kadasanzwe n'ahareba bita CDR ishyaka CDR arishinga abantu njye navuga ntaho ntangiye kuvuga ba Jansi Valence ubwo perezida CDR w'impuzamugambi ngo hano hepfo ni ukuvuga aha twicaye abayobozi benshi mu bagiye bakora jenoside mu kibazo ari komine ya Murambi nabo muri uyu murenge wa Kiziguro kera kurongo Jansi Valence nambuguje ari umufuzi ukomeye n'abandi n'umukuru yaravuga ngo ndabazungu abo murabazi ko ari baruharwa mu bwicanyi bira twavugaga bajyanaga abantu mu cyobo n'ayo mazina kandi kuko harimo babihaniwe n'abandi bahunze ubutabera 92 mvuze mu kintu bita CDR yamaze hano abatutsi batuye Murambi kugeza ubu imibare dufite mu rwibutso hano hepfo banashoka niyoshe ariko ntabwo nakwibeshye cyane ni hafi aho ngaho ni 14,284 kongeraho abangaba batwitwa bangahe y'ubishingura 17 ubwo ni 14,284 muteranye muze kumbwira kongeraho 17 nibo bashinga ni bari dufite ishinga muri urwibutso rwa Kiziguro iryo shyaka rero naryo ryafatanyije na CDR na Muvoma MRND kwica abatutsi ikindi hari ikinyamakuru n'ahangaha ejo bundi numvise amakuru kuri Radio Rwanda bibutsa abanyamakuru bazize jenoside n'ahangaha iwacu dufite ikinyamakuru kizora mu kimunyutse ikinyamakuru ukuri kwa Murambi urakoze ni mu gihe kandi bajya bakwandikamo kuri iki nta kuntu utabimenye hanyuma icyo kinyamakuru rero ukuri kwa Murambi niho bandikagamo abantu bose batashakaga bakandika ko ari ibyitso by'inkotanyi bakabafata bakabajyana bakabica ibyabayeho pe byakoze jenoside
kandi batangaga hehe n'amakuru bakuraga mu bakonsi hirya no hino, cyane cyane umukonsi hano irubona yitwaga Sebagaramba yatangamo amakuru cyane mu kuri kwa Murambi n'abankunda abazungu bari bataziye ariko ari intera nkuru zahandi Kizigo n'ahandi ntabwo ari abangabo gusa benshi. Ikindi kintu kibi cyatumye abatutsi bapfa ari benshi ni ikintu bita meeting. Meeting ni ukuvuga mu cyongereza meeting ni inama zabaga ziteguwe ku rwego rwo hejuru mu masegiteri yose. Hanyuma kubera rero ko hano hari amashyaka ariko adakora neza, ko ntabwo gatije gutuma amashyaka akora neza, hari PSD, hari PL, hari na MDR. Abayobozi b'amashyaka bose MDR yategekwaga na Mushaija Stanislas uri muganga hano hepfo, nibo nabwiraga bamenyesheje akajya agahungira Kibungo. PL yategekwaga na Munana François, rero umwarimu yaratwigishaga hano banamwishe iyo bishe kandi hari mu kiliziya hano numva umutangi wa nyona ari umuyobozi Munana François n'abana be mu hano. Aho rero ayo mashyaka yombi MDR na PL, PSD ntabwo yaje kugira imbaraga, ariko hari umugabo rero baramwishe witwa Ngango Felicien wahandi Rukara, yakundaga kuza hano kenshi bukeye Gatete aramwihaniza atuzongera kunzira muri komine nzakwica. Ejo hano Kiziguro hari inteko ya Nshingamateka yaradusuye, shambure zombi abadepite n'abasenateri, twibutse umuntu umwe mu badepite wari washyizweho mu rwego rw'amasezerano ya Arusha, yatorewe hano avuka hano hepfo kwa Rwamaboko Stefano. Uwo muntu ejo twaramwibutse twanamuvuze izina, numve ko mumwibuka yitwa nde. Tuje kwibuka umuntu watowe muri Parti Liberale agomba kujya umudepite ari umunyakiziguro, byamara gutorwa igihe gito bagitonoje. Yitwaga nde? Karoli nde? Rusiri Ntwarane rero bose yaratubabaje cyane kuko kimwe n'abandi bose yamaze gutorerwa kuba depite wacu hano Kiziguro bahita bamwica, n'umuryango w'amaboko barawutsemba bose, bari mu miryango tujya twibuka babishe bose. 1993 rero haje ikintu bita power, mujye muyumva power ya Karamira, Nderi power, Sederi power, byose bya power. Inaha rero power yashinze imizi cyane kubera izo muzamugambi za Dance Valence. Ikindi ngomba kuvuga gikomeye hano Murambi wacu, cyane mu murenge wa Kiramuruzi mu kagari ka Nyabisindu, niho za ntera hamwe zose batorezaga kuzisha Abatutsi. Hari Abafaransa bagize operasiyo nyinshi muri iki gihugu cyacu, operasiyo eshatu. Operasiyo Nogwa hajemo n'Ababiligi n'Abazayirwa barwanyaga RPF Inkotanyi Pfingiyi. Iyo Norwa yaje muri 1993 yaje gutoza intera hamwe muri Murambi hariya bita Nyabisindu. Ndibuka iminsi yashize nigeze no kujya kureba ingunguru bajyaga bigiraho kurasa ingunguru yahari, bazayizana mu rwibutso rwose ndabisabye niba igihari, nizere ko igihari kuko nta myaka myinshi ishize nyibonye. Iyo operasiyo y'Abafaransa ya Nogwa yazaga inaha rero kwigisha izo ntera hamwe, ubundi bakabajyana i Gabiro, twarababonaga mu modoka bagenda, kandi ibyo ntabwo sibanga kuko harimo n'abakoze ayo mahugurwa yo kwica Abatutsi barangije ibihano nabo barabitubwira. Ikindi 1993 rero cyabayeho, haje kuza kwanga Gatete ku mugaragaro no gushaka umuntu yavaho. Umugabo witwaga Dismas Nigerenye n'abari bakagira Mungu bitaga Kokoma, uyu ni wabize barwanyije Gatete, bizwo Gatete bamurushije imbaraga bamukuraho. Ugeze mu kwezi kwa 11 1993, ariko noneho asimburwa n'uwashaka iwabo Mwangi Jean de Dieu nawe bibaho. Ari ikintu nkivuga Mwangi Jean de Dieu, ubundi tuzi ko siporo idufasha kwiyunga
siporo ikadufasha kuruhuka, siporo akaba ari ikintu cyiza. Muri Murambi twagize ibyago bikomeye, mbese ko nanjye n'umusiporutifu nkina umupira, abo twarakiniraga umupira. Mwange yari aturenzeho ko yagiye gukina muri Zebre Byumba, agaruka noneho ari burugumesitiri hano, barafunze bamukatiye burundu. Mwange rero icyo gihe hari gahunda yo kugira ngo abasiporutifu bakira umupira w'amaguru, nigeze kwivuga ntangira, nibo yahaye ijambo rikomeye ariko bafatanyije Gatete mbere gato yuko aba burugumesitiri, nuko Mirasano yabaye konseye wa Kiramuruzi hano, konseye Kagande Kiziguro, Kagande munyibutse Kamari Gaspari no hano hepfo kwa Muhanga. Urebye ukuntu yabaye umupolisi yazamuwe n'umupira, yaje kuba nawe umwicanyi ruharwa hano Kiziguro kwa muganga hano kwa Padiri. Abandi rero tuzi ba sportifu baje rwose badusezerera cyane gukina umupira, baje kuba ruharwa ntibareba Manihura, ntibareba Gasongo Fideli, uje no cyuko buryo bose siporo hano yatubereye ikibazo gikomeye. Siporo umupira w'amaguru kuko barawangije ubundi siporo ihuza abantu, ariko hano byaje kuzamo ko siporo byaje kumara abantu. Ngeze noneho Gatete avuyeho, Mwange agiyeho. Gatete yagiye gukora muri Minisiteri y'Umuryango kwa Minisitiri Ngerusha umugore Nyiramasuhuko, Pauline Nyiramasuhuko. Noneho Gatete ariko yakomeje kugaruka nta kenshi, kubyo abaturage rwose barabizi. Ko Gatete yakomeje kuba burugumesitiri nubwo atari ku rwego rw'amategeko. 94 rero bayikubisemo, Gatete yakunze kugaruka nta buri weekend yabaga ari n'ahangaha, za meeting zarakomeye. Hanyuma jenoside nitya rukumbi bizana byo jenoside, ariko 94 Habyarimana amaze gupfa habaye jenoside ingenita ya rukukumba, ko bagendaga urugo ku rugo kuri metodologie yabahaye. Tukasizirwe kare mu gitondo gutarashya Habyarimana yarayapfuye. Gatete yarafite megafone nk'icyuma kirangurura amajwi, yagize hejuru imodoka agenda abwira abantu cyane intera hamwe muzamugambi n'ibyo za power zose kwica abatutsi, ko ashaka komine idafite umututsi. Demokarasi ya Gatete nuko yari iteye, komine y'abahutu gusa idafite umututsi, nicyo yashakaga. Yari yarabahaye iminsi 10 kuba birangije. Ubwo rero noneho ngeze mu kintu gikomeye, babandi yatoje bagiye bakora jenoside ku buryo butandukanye. Ibintu byo n'ubushakashatsi nakoze mu masegiteri yose kwa 18, naje gutangazwa nuko jenoside ni imwe kwisha umututsi, ariko buri segiteri yafite umwihariko wayo. Ngiye kugenda mbarondorera vuba gusoza kuko ndabona iminota bampaye yarangiye, ariko muri hangane tuje kwibuka. Reka mpere wenda reka mpere Gakenke habaye jenoside idasanzwe kubera yampira avugaga nta mpungano y'umwanzi, baje gukwiza hose, ariko Karekezi na bagenzi be bandi bose bishe abatutsi ku buryo bugaragara. Babipangiye hariya Kayita na hariya mu Rubiri, niho bashyira gahunda bakajya kureba abapfuye n'abatapfuye. Ikiramuruzi naho ibisanzwe, hariho umucuruzi wa Felicien, ntabwo ngibuka, yari afite imodoka, ikintu kidasanzwe nko mu Kiramuruzi, imodoka ya Felicien yatwaraga abatutsi ikabazana nk'ahangaha. Iyo modoka akaba ijya kuzana n'interahamwe zo kwica babandi, akumva gasanzwe no kuvuga muze mbakize, ariko yarangiza akajya ya modoka ikajya kuzana abo kwica. Hari ikintu cyabaye ku itariki 8 bise ngo ihumure. Bati noneho impamvu Kiliziya yaje kugira abantu benshi, bajye batanga amatangazo cyane muri Kiramuruzi. Impamvu abantu b'Ikiramuruzi benshi baguye Kiziguro, ihumure rimaze gutangwa bavuga ngo ku itariki 7 twishe 8 no ku 9 dutanze ihumure, ariko iyo humure ni mujye mu Kiliziya. Nibo burya banitegeka bahoze bavuga muri ya ndirimbo yo muhanzi, benshi bahungiye hano Kiziguro b'Ikiramuruzi kuko ihumure ryatanzwe ariko kubeshya mu Barundi babishyira hamwe. Nyabisi Gakoni haje kuba ubwishingizi budasanzwe, babajyanaga babaticiye mu rugo, babajyanaga he muri Rufurena bagahungirayo, rero bijyanagayo ngo babajyanagayo, ariko bamaze kujyaho gahunda
yo kubica ngo bashire bose bagiye gufata abantu muri rufure na hajya kuri Muhazi barabazana ikizigo bazi ko bazabicira bose ikizigo. Ibyo rero Munyabuhoro Karaveri n'abandi bitwa yobaye pasiteri witwa Rutesire Kanyambo nibo bakoze jenoside idasanzwe ndagira ngo amazina makeya kugira ngo bakundire menshi ntabwo jenoside yako umusirikare wese akorwa abose babitwa muri abantu babiri gusa ni benshi abo ndagira ngo gusa bigeze mu bakoze jenoside. Aho rero Gakoni ari abantu bita business kuri Kabari niho babashyiraga bonera hamwe zigapanga uko ziri bujye gutera muri buri rugo. Noneho haje kuboneka biroha mu mazi bahungaga abandi bakajya kujya iruhunda ariko abenshi baguye mu mazi kimwe na Nyarisinde ho ikintu kidasanzwe nuko babandi bajyanywe ibyumba niho haje umubare munini w'abarimu bakaburane banduri baserisa noze mvuga abo bose bajyanywe ibyumba ariko noneho Nyarisinde kidasanzwe hari Bushayija kwa Bushayija hatewe n'abantu bagize nko kuri 50 Bushayija na Divanse n'abica bose urugo rwose bararutsemba barangije bajya n'ahandi. Ngeze Rwankuba rero kuri bisanzwe bo bagatete muri segiteri harimo akantu gasanzwe witwa Bizimungu n'uwitwa Onzora umwarimu muri bariga imbunda bakarasa abantu bitaga Kayonza na Kayibanda ndavuga bonyine buri benshi Gasamba kumwiga kumhanzi Nyagasamba rose bari bahari. Abo rero nibo cyo ni ikintu kidasanzwe niho tubona abatwikiye mu nzu barabundaga akabashyira hamwe akabatwikira mu nzu. Ngeze muri Rwimitereri Konsistoga Jerome Nkubana ikintu kidasanzwe muri Rwimitereri bicaga abagore babanje kwambura ubusa nacyo naje bidasanzwe. Nibwo Jerome ariko afitanyije n'agatete bashyizeho itegeko ngo uwica benshi kandi vuba turamugira umusirikare. Turacyumvise aho abasivili bagira abandi basivili abasirikare kubera kwica benshi. Sinzi niba banda amateka ya jenoside mwarayakurikira abantu binaha ngaha hari umuntu wagizwe kaporari kubera ko yisha abantu benshi. Hari umuntu izina ryera umuntu wagizwe kaporari kubera ko yisha abatutsi benshi 42 iminsi ibiri. Ubizi banda yaryumyeho kandi hari abantu nzi bari hano bavuze. Biko Sebatsinzi yabaye kaporari uri wabaza kandi hari aho biba kugira ngo umusivili atange amapeti ya gisirikare hari aho biba mu Rwanda ubu mbikoze byagenda bite nkafata wenda nkafata nkamugira banzirika wabyumvise muri Murambi hano ikane kubandangiye gusoza hano hakurya muri Murambi unavuga uruganiza ubwicanyi cyangwa witwa Felicien Muzindana uzana Cadre n'utwa Bugingo bashyira abantu hano ku kibuga cy'umupira noneho hari imbere y'amashuri bakora gahunda yo kubica urugo ku rugo bahereka Kasiyani n'ahandi bakemukanamugire bari mwarimu. Ndavuga nihuta ndaza gusoreza kuri Kiziguro hano mu Ndatemwa n'ubundi bisanzwe bateye umusozi wa Rukungu hano hafi ku itariki 8 z'ukwezi kwa 4 barabatera babica bose amasaha abiri. Ni ukuvuga ba bantu ba Kiyombe ba bantu ba Muvumba Brigadier Munyakazi n'umwarimu witwa Inspekteur w'amashuri François Musoni na muganga Manase niyo bakoze gahunda yo kwica Rukungu n'abantu mu Ndatemwa hano amasaha abiri yonyine ku itariki 8 z'ukwezi kwa 4 tuje kwibuka abo bantu. Rukungu rero ko y'abantu bari bonyine undi yanatwize ubundi uburwayi. Ahandi rero ni Rugarama ndabigera hamwe nihuta Rugarama na Kiburara byemeze nk'umurenge umwe tugaje gusanga bagiye kwicaye na methodology bakoreshaga ni methodology imwe kubyakozwe n'abantu bamwe kubanyekabera n'iko bamusasa nabo ngabona kuvuga Nambogo nayo ubahise bahungiye muri Rukara ariko nabo habonetse ubwishingi bukomeye umuryango cyane cyane ko basebagabo n'abaturanye babo. Rubona rero naho ndimo ndasoza ku Kiziguro rubona naho hawe ubwishingi bukomeye cyane kuko ntavuze
cyaje 1993 niho twaje gusanga abantu bita interamwete nyinshi hari abagore b'interahamwe abagore n'abakobwa nibwo rero ubona aho ngaho bakabarira izo interamwete zo mukafasha n'abandi bavanetse n'abandi bakaza barapfuye abo bose bakoze gahunda yo kwica abatutsi ububishe bwa mbere n'umunyegara w'inzasi noneho n'abandi noneho bafunguye umuryango barabica bose ku buryo baje gucurisha ibyuma hano ubucuzi birubona byo kugira ngo ari bakoresha babica ngibyo rero Kiziguro bose ibyo navuze byaro kugira ngo babwire ko bose bazaga Kiziguro abacitse gucumu muri ubwicanyi bwo mu miryango bose bakaza Kiziguro nibwo rero baje kubica ku itariki 11 z'ukwezi kwa kane ndumva umutangabuhamya ari